Hakizimana Emmanuel imboni yaradize mu karere ka Kirehe uri mu murenge wa Mpanga. Aha turi ni mu mudugudu wa Murundi mu kagari ka Kankobwa, aho dusanze imwe mu miryango ibanye mu buryo bw'amakimbirane, aho bari kuvuga ko abagabo bari guhotera abagore babo, abagore nabo bakaba bari guhotera abagabo babo. Uyu ni umumama uri kuvuga ko yarajwe hanze n'umugabo we, akaba avuga ko amuhoza ku nkeke amukubita. Muri make aratubwira intandaro y'amakimbirane aba mu rugo rwabo. Nitwa Niyonkuru Emeline. Ikibazo mfite twama tugira amakimbirane n'umugabo, ntabwo aba ashaka yuko nsohoka ngo ndajyaho abandi bari, nuguhora ku nkoni. None hasigaye nkubita n'imikoba imwe bazirika ku igare. Ubu tuvugana twari mu bukwe ku mugoroba, arambwira ngo nintasanga abana kubera hari kwa muramukazi wanjye. Mbaye igihe nsohotse ngeze hanze mbwiye muramukazi wanjye nindatashye, ngiye kumva numva nkubise urushyi rwo mu matwi. Ubwo nahutaye nari mpetse umwana nituye nka hariya, maze kuhitura ubwo nasubiye mu nzu mvuze induru n'umugabo aranyishe. Ubwo byaje kuje umugabo yaje agundagurana n'abandi, twari abantu benshi na ba data bukwe bari buzuye saro. Umugabo arwana ashaka ngo nibareka nyice ngo aburane n'intumbi. Ubwo birangiye rero baramukijije nanjye ndihisha. Maze kwihisha rero bishyira saa biriho bishyira nka saa 2 n'igice, ndavuga ntireka njye kureba abashinzwe umutekano. Ubwo nahuye na daso na mudugudu, barambwira ati nimba umuntu akubwiye gutyo genda urebe aho urara ntujye kumwitegata kwica. Ubwo ndagiye ndeba aho ncumbika ku muturanyi, nibwo rero bambwiye ati uze mu muganda bisubirwemo. Ubwo rero ndaje, mpageze ndongera ntambutse icyifuzo n'ikibazo mfite. Birangiye umugabo bamutumyeho ngo ahasange, amagambo avuze yanze no kubasubiza ngo nta muntu yishe. Aba bayobozi nabo turi kumwe bagomba kubasobanurira bakajya banamenya ko umuntu ari umuntu nyene, nanjye bakamvugira kuko ndababaye. Intandaro y'amakimbirane yanyu ishingiye kuki mu magambo make? Intandaro ni abagore turi gupfa, kandi iyo bavuyemo n'ubundi bigaragara araza akankubita nkarara hanze. Ubu ni inshuro ya kabiri twimukiye hano, tumaze umwaka, ni inshuro ya kabiri nkubitwa. Ubushize bari bagiye kumufunga ndapfukamanga, ariko noneho byanze muntabare kuko naraye hanze. Bwana Nshimiyimana Claude ni umugabo wa Niyonkuru Emeline, aravuga ko dushatse kuvugana nawe ku byo umugore we Niyonkuru Emeline amurega. Uyu mugabo yaruciye ararumira, aho yanze kwisobanura cyangwa se kutubwira icyo umugore yaba amurega. Ariko bamwe mu baturanye n'uyu muryango tuganira nabo bavuze ko n'ubundi uru rugo rukunda guharamo amakimbirane ya hato na hato, aho bivuga ko uyu mugabo n'uyu mugore we bakunze guhora bashyamiranye. Ibi rero aba baturage ubwo bakaba basaba ko aba bantu babana neza mu mahoro, kuko n'ubundi mu minsi babanye hano muri uyu mudugudu wa Murundi mu kagari ka Kankobwa, bigaragara ko ari bamwe mu bateza umutekano muke, cyane cyane wiganjemo amakimbirane ya hato na hato, ashobora ndetse no kuvamo urupfu rwa hato na hato rwo mu miryango. Bwana Nzeyimana Evariste ni shefu w'umudugudu wa Murundi mu kagari ka Kankobwa, aragira ubutumwa atanga muri rusange haba ku miryango ibana mu makimbirane ndetse n'urubyiruko muri rusange, ho abasaba gukomeza kwitabira ibikorwa bya leta. Nakoze ubundi mu mazina nk'uko umunyamakuru avuze, je nitwa Nzeyimana Evariste, ndi umukuru w'umudugudu wa Murundi. Inama duha imiryango tuyobora mu mudugudu, turabasaba ko ingo zitekanye mu buryo bwo kugira ngo zibeho neza, ari uguhaguruka bagakora bagashyira umurimo imbere, kandi bakabana neza nta makimbirane. Ndetse aho bagize ikibazo cy'uko bashoboye kuba batari kujyana neza, bakagana inzego z'ubuyobozi guhera ku isibo kuza no ku mudugudu tukabafasha. Ndumva aribwo butumwa nabaha. Ubundi butumwa mpa urubyiruko nuko bahaguruka bagashyira umurimo imbere bagakora, ivyo bituma bigabanya ubushomeri cyangwa se n'ibindi bibi bakwijandikamo. Ikindi bagakunda n'imikino nayo mu masaha yo kwidagadura.
ndumva ari ubwo butumwa natanga nk'umuyobozi w'umudugudu wa Murundi Kankuba. Bwana Ngabonziza Pierre Celestin n'umukozi ushinzwe uburezi akaba anafite urubyiruko umuco na siporo mu murenge wa Mpanga mu nshingano, yasabye abari bitabiriye umuganda kubaho no kubana mu mahoro, aho yasabye urubyiruko kwitabira gahunda zose za leta harimo n'umuganda muri rusange, aho yanaboneyeho no kwakira no gukemura ibibazo by'abaturage akenshi byari byiganjemo irebana n'amakimbirane ya hato na hato mu miryango. Abatuye i Kankuba basabwe gukumira amakimbirane ayo ari yo yose, cyane cyane ayo mu miryango, dore ko ari kimwe mu bibazo biri gukurura impfu za hato na hato mu miryango. Tera Alexandre Imboni ya Radio Izuba mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Muhura. Imvura yaguye kuri uyu mugoroba wo kuwa gatatu ahagana mu saa 11. Iyi mvura yaguye mu kagari ka Bibare ndetse igakora no ku murenge wa Bibare, yononye ibintu byinshi cyane, dore ko aho yanangije ikigo cy'amashuri cya GS Gasharu. Aha rero hakaba hari ibyumba na bimwe byasenyutse. Aha rero tukaba tugiye kwakira abaturage babibonye kugira ngo batangiye batubwira ukuntu babibonye. Amazina nitwa Mugenzi Jean Pierre, umukuru w'umudugudu wa Gasharu, akagari ka Bibare, umurenge wa Muhura. Iyi mvura rero yaguye ejo saa 11 n'igice, ariko iyi mvura yagwanye inkongi y'umuriro mwinshi cyane, itwara amazu, umuyaga mwinshi cyane, isenya intoki nyinshi cyane, ndetse n'igishanga cyarengewe rwose. Abaturage basigaye bimeze nabi rwose. Ni ukuvuga ngo abaturage hari igikorwa kizatera inzara gikomeye cyane muri uyu mudugudu wa Gasharu mu kagari ka Bibare. Turi kumwe n'abaturage benshi cyane rero, nabo bababwira ukuntu byagenze n'ukuntu babibona muri aka kanya tukihagera muri iki gitondo. Urakoze. Amazina nitwa Kagabo Silver Kamurambi. Ngewe uyu muri iki gitondo twabyukiye ku muhanda turimo kureba uko imibyare yaguye n'igishanga uko cyagenze, bahita batubwira yuko ikigo cyacu cy'amashuri cyo Gasharu cyangiritse. Twagiye tugezeyo tubona cyangiritse ahantu hatatu, ariko ni ahantu hakomeye cyane ku buryo hasabwa gusanwa kuko amabati abaturanyi bayabitse bayafite. Urakoze cyane. Nitwa Tuyishimire Robert, ndi umuzamu w'ikigo cy'amashuri ya Gasharu. Ubwo imvura yatangiraga kugwa hari harimo umuyaga mwinshi, ndetse ku buryo n'amashuri yangiritse nk'ishuri rya Nasari na Pitu nayo yasenyutse no hepfo mu wa gatatu. Wari umuyaga uremereye kandi byanteye n'impungenge cyane ku buryo byabaye ngombwa yuko ngera n'abantu bamwe bibwira muri uwo mwanya, ariko by'umwihariko muri aka kanya ubwo turimo kubivuga ku makuru, turasaba ko habaho ubufasha bwo gusana kino kigo kuko cyangiritse. Nitwa Ntakirutimana Valence, ntuye hano mu mudugudu wa Gasharu, negeranye neza n'ikigo, ariko ubonye ukuntu ikigo cyangiritse ni ibintu biteye ubwoba n'impungenge zikomeye. Amabati yagurutse, andi yikunjakunje, ariko ni ikibazo. Intoki zaho zangiritse. Baturage rwose dufite ikibazo gikomeye, nuko mwadutabara mukadufasha. Murakoze. Nitwa Nshimiyimana Bubakari, nkaba ntuye mu mudugudu wa Gasharu. Inzu z'abaturage nazo zagiye, ubu barimo barasambura, amabati araryamye hasi, bamwe ntibari bahagera, ariko ibintu bimeze nabi. Urutoki rwose zashizeho, igishanga Munyenga b'inzu ye yagiye, igishanga cyagiye, ibishyimbo ku misozi byagiye, ubunyobwa ibiti byagwiriye amazu, mbese bimeze nabi. Dukeneye ubufasha rwose, bimeze nabi. Murakoze. Ndibutse ko iyi nkubi y'umuyaga yakoze no mu murenge wa Gasange, aho yatwaye amazu nayo menshi. Aha rero igishanga kiri hagati y'umurenge wa Gasange ndetse n'uwa Muhura, hano hakaba havutse ikibazo cy'uko huzuye abaturage bari barahinze ibigori, none ubu kugeza ubu ngubu ibigori byabo byari byarameze, amazi akaba yabitwaye, dore ko bari barafashe n'amafumbire bagira ngo bazabone uko babaho, ariko ikibazo kikaba cyabaye ingorabahizi. Aha rero abaturage bakaba barimo gutakamba, dore ko batakira ubuyobozi bw'umurenge wa Muhura ndetse n'akarere ka Gatsibo ko bwagira icyo bubafasha kugira ngo iyi nzara itazabica. Mbonera Radio Izuba mu murenge wa Nasho, Ayishakiye Boniface. Aha turi mu murenge wa Nasho, twanyarukiye mu kagari ka Cyambwe,
aho umuganda ngarukakwezi usoza ukwezi kwa 10 wabereye ku nyubako y'umugabo witwa Oscar, aho bamwubakiye inzu mu rwego rw'abatishoboye. Ni inzu yubatswe ku bufatanye bwa leta n'abaturage. Turamwakira kuri mikoro za radiyo Izuba, twibwira amazina ye yombi ndetse n'icyo avuga ku gikorwa yakorewe. Nitwa Urimubenshi Oscar. Uyu munsi twahuriye ahantu bari kunyubakira inzu kumfasha kuko yasenywe n'imvura. Barakubakiye kubera ko inzu yasenyutse. Ukimara gusenyuka turabona barakubakiye inzu bayitangiye hasi. Ese waba ubayeho ute muri iyi minsi inzu yawe itari yuzura ngo we wayitaha? Muri iyi minsi ndiho shinshuru kubera ko ndi umuntu w'umukene nyakujya, ariko kugira ngo rero bamfashe babonye inzu yarasenyutse, noneho baravuga bati uyu nguyu kubera ko nta bushobozi afite, yari yasamye cyane rwose nanjye ntera ubwoba, nuko baraza mbone barahagurutse bitangiwe ku itorero rya Kagamba. Ubuyobozi nabwo bwarabibonaga buraza burabagoboka, ibintu birahinduka, ubu ngubu bari kumfasha ku buryo bugaragara. Ni iki washimira wabwira inzego zagutabaye zikabasha gutekerezaho kubakira ndetse n'abaturage baje kwifatanya nawe kugira ngo babashe kubona ahantu uba? Nabashimira mvuga nti Imana ibaha umugisha, kandi nanjye nzabitura mfasha 1, 2, 3 ubushobozi nzaba afite, nzagerageza kumufasha nanjye mu ngorane nzaba afite. Nyuma y'uko tuvuganye n'uyu mugenerwabikorwa rero Oscar, turi kumwe n'umuyobozi w'umudugudu, nawe turamwakira kuri mikoro za radiyo Izuba, twibwira amazina ye yombi, atubwire ni iki cyatumye batekereza kuri Oscar. Ese niwe muturage wenyine bafitemo wari utishoboye? Murakoze. Amazina yanjye nitwa Imana Felicien, ndi umukuru w'umudugudu wa Gicaca. Impamvu rero twafashe umwanzuro wo kuvuga ngo twubakire uyu musaza Oscar, ni umusaza wibana, yari afite umugore ararwara, abana bararwara, biba ngombwa kuko baja mu miryango kugira ngo bashobore kumukurikirana ku bw'ubuzima bw'umufasha we. Ubwo rero bibaye ngombwa tubona kuko n'ubushobozi bwe ari bukeya, dufata gahunda nko mu rwego rw'umudugudu cyangwa n'indi midugudu twegereye kugira ngo dushobore kumushakira ahantu heza ho kuba nta kimugoye, afite inzu nziza, nubwo yashaka imirire ariko afite aho aryama. Nk'uko mwamutekerejeho, bijya bivugwa ko bamwe mu baturage bose batabasha kumvira igikorwa rimwe. Ni iyihe nama mwagira bamwe mu baturage muhagarariye baba batabashije kwitabira mu bufasha bwo gufatanya na bagenzi babo? Nuko uyu munsi uyu Oscar yenda ashobora kuba afite ubuzima butameze neza, ariko n'undi muturage wese bibaye ngombwa yakurikiza uko abandi bakora kugira ngo uyu munsi uba uri muzima ariko ejo ugahinduka nawe mubi. Bibaye ngombwa rero abaturage bose twakumvira iki gikorwa cyo kugira ngo dukorere neza abantu badafite ahantu baba. Nyuma y'uko tuvuganye n'uyu muyobozi w'umudugudu uhagarariye abaturage, twakiriye umwe mu babyeyi uhagarariye mu murenge wa Nasho mu rugaga rw'abari n'abategarugori, nawe aratwibwira amazina ye yombi, agire n'icyo avuga ku baturage bitabiriye uyu muganda. Ngewe nitwa Kansangire Violette, nkaba ari ngiye presidente w'urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa RPF mu murenge wa Nasho, nkaba ndi n'umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore mu murenge wa Nasho. Ndashima abaturage b'uyu murenge bitabiriye umuganda, ndetse umuganda akaba ari umuganda wa mutima w'urugo. Uyu muganda ni uwacu, twateguye nka mutima w'urugo murenge wa Nasho kugira ngo twakire umuntu utishoboye, inzu ndetse yari yaramuguyemo yaramuguye hejuru. Dutekereza yuko nta kindi kintu twamufasha, twakwitaho uko dushoboye nk'imbaraga z'abagore, kubera ko abagore b'u Rwanda natwe duhari, ndetse cyane b'umurenge wa Nasho ko duhari, twerekana ko dufite imbaraga kugira ngo tuze kumufasha. Rero nibwo twakoze igikorwa cyo kwitanga. Buri mugore wo mu murenge wa Nasho yatangaga inote y'igihumbi, cyane muri kano kagari ka Cyambwe, kugira ngo twubake inzu. Hari n'izindi tugiye kubaka zitari iyi, kuko turategura kubaka inzu 5 nk'abagore ba mutima w'urugo, twubakira abantu batishoboye kugira ngo nabo bave mu buzima bubi bajye mu mibereho myiza. Mbonera Izuba Gatabazi Jean Baptiste mu karere ka Gatsi mu murenge wa Rugarama. Aturi mu murenge wa Rugarama ku bahinzi bahinga umuceri mu gishanga cya Nende.
aho uyu munsi bafite inteko rusange aho uri kuvuga ibikorwa bamajije kugeraho, uburyo biteza imbere, icyo guhinga umuceri bibamariye. Turi kumwe rero n'abaturage bagiye kutubwira guhinga umuceri uyu munsi muri Koporori Ntende ni iki byaba bikumariye. Njyewe nitwa Mpayimana Elizafani, nkaba naratangiye impinga umuceri. Ikintu cya mbere umuceri wangejejeho wamfashe kwishyurira umunyeshuri. Uwo munyeshuri arangije icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye. Ikindi wamfashije kugura umurima, hari umurima naguze nkoresheje igishanga cy'umuceri. Ikindi niyubakiye inzu, kuko nari mfite inzu idasobanutse, ariko ahondi nibura bigaragara yuko ahondi hasobanutse, kandi ndacyakomeje mu bikorwa byo gukomeza gutera imbere bitewe n'uko ndi kubona biri kungirira inyungu. Turi kumwe n'umudamu nawe witeje imbere uhinga umuceri. Guhinga umuceri uri umudamu byaroroshye? Guhinga umuceri ndi umudamu byaroroshye kuko ngiye natangiranye n'iyi koperative, nitwa Nyirandikubwimana Everina. Nabanje muri koperative Abarwi duhinga ibigori, tuza kubivamo bahita baduha guhinga imiceri, twumva biratugoye, ariko bigeze nyuma tubona guhinga umuceri ni ibintu byiza, kuko ubizi isaha tuvugana ubu ndya umuceri ntagombye kujya kuwugura mu iduka, mfata imifuka 2 nkayijyana mu rugo. Iyo ngize ikibazo cy'amafaranga mpita nza kuri Koporori Ntende bagahita bampa amafaranga mu kigega cy'umuhinzi. N'ejo bundi nari mfite umwana wari ugiye muri sogonderi muri 9 ya mbere, mpita nza aho kugira ngo njye kuguza umuturage wo hanze, Koporori yahise impa amafaranga. Ubu umwana wanjye ari kwiga, bantangiye 19,500. Ngira ngo dukomeje, ni iki kintu ubona wasaba Koporori yakongeramo imbaraga kugira ngo kwiteza imbere bigomeze bizamuke? Ikintu bagufasha kugira ngo ugomeze kwiteza imbere wabasaba nk'ubuyobozi bwa Koporori? Ikintu twakongeramo ni ukugira ngo abayobozi bakomeze babera abanyamuryango maso mu bintu bigendanye n'ibikorwa by'ihinga, badushakira amazi, kuko amazi isezo duhinga, hari isezo duhinga yo mu kwezi kwa 6 ikunze kutubera ikibazo ku mazi. Turi kumwe n'umuyobozi uhagarariye Koporori Ntende. Ni ibikorwa bitandukanye ariko by'umwihariko n'abahinzi b'umuceri. Ngira ngo iby'abanyamuryango barimo gusaba ibyo bavuze uyu munsi, koperative Koporori Ntende ivuye hehe igeze hehe? Murakoze cyane. Nitwa Munyaburanga Manuel, ni perezida wa Koporori Ntende. Koko Koporori Ntende hari aho yavuye, hari n'aho igeze. Nta munyamuryango wa Koporori Ntende ugisabiriza cyangwa ngo ubone yabuze amafaranga y'umwana umujyana ku ishuri, cyangwa yabuze mitiweli, cyangwa yabuze icumbi, cyane cyane ko abenshi bamaze kuva mu macumbi agayitse bari mu macumbi agaragara. Ikindi ni uko bamaze gusobanuka, byabo n'amamoto basigaye bayatwara, bageze rero mu rwego rushimishije. Utazi Rwanda Vedasti Mbonera Izuba mu karere ka Rwamagana uri mu murenge wa Nzige. Abaturage bo mu murenge wa Nzige nabo baramukiye mu muganda uhuje uyu murenge ndetse n'utundi tugari, aho bakoraga ku muhanda wavaga mu mudugudu wa Kanzu ujya mu mudugudu wa Nyarugenge ndetse na Gikoni muri aka kagari ka Kanzu. Aho twageraga twasanze bakoraga umuganda, aho barimo gufatanya n'izindi nzego kugira ngo umuhanda wari warasibwe ubashe kongera gukorwa. Abangaba ni bamwe mu baturage twari turi kumwe hano muri uyu muganda. Mwitonde Habineza Laurent. Tubasanze hano mu muganda. Uyu muhanda se byari bimeze bite? Tubwire muri make uko byari bimeze. Uyu muhanda wavaga hano Kanzu ugera muri Gikoni, wabonaga usa nk'uwasibye, ikinane cyaratangiye kuza kizamo ku buryo umuntu atabona ukuntu hagenda neza cyangwa igare rihanyure neza, ariko urabona ko turimo kutunganya neza kugira ngo tuzatubona ducisha amagare n'imodoka n'amamoto n'abanyeshuri. Umuhanda ko abaturage batubwiye ko yari uhozeho ari mugari, byagenze bite kugira ngo mwongere kuza kuwukoramo? Ese ni ikibazo cy'abaturage bahinga umuhanda bakagenda bakunda ubutaka? Urebye n'ibi byatsi uko bibona
urabona ko nabyo byagiye biwusiba kuko urabona impande aho umuhanda wagarukiraga harahari, ahubwo bisabye kugira ngo umuntu abe yakongera awugaze ugaragare neza. Icyo gikorwa tuba turimo gukora. Mwasaba iki abaturage begereye n'umuhanda, dore yuko umuhanda ubundi bagomba kuwukorera isuku bakawuharura, murasaba iki ubuyobozi? Icyo dusaba ubuyobozi niko bwadutera inkunga bukaba bwaduha urujagi, kuko ubona ko ari umuhanda usobanutse kandi noneho umuhanda uzajya ku ishuri kugira ngo abana bacu babone aho banyura, ndetse umuhanda nyabagendwa nawe urayibona kuko hano hanyuramo amagare, hakanyuramo imodoka n'amamoto. Nawe tugusanze hano urimo gukora uyu muhanda, bimeze bite? Ni iki cyifuzo mwasaba mwatwibwira? Hakizimana Bernard, umuhanda wacu wasigaye n'abaturage, ariko byabaye ngombwa ko uyu munsi tuwagura kubera ko wari warafunganye. Ubu ngubu mukaba mwumva ko ubuhahirane bw'iyi midugudu yegeranye hano biragaragara yuko bari baragiye batangira kuwuhingamo, hari abagiye bayitengura. Murasaba icyo abaturage bagenzi banyu begereye imihanda y'imigenderano? Icyo twasaba abaturage ni ukudasiba umuhanda, bakajya bahinga baharura umuhanda. Ibi ngibi rero kandi bikaba bigiye gukomeza gukorwa hano mu murenge wa Nzige, aho bagiye gukomeza gukora iyi mihanda y'imigenderano cyane cyane kugira ngo barusheho kwiteza imbere, dore yuko uyu muhanda uhuza akagari ka Kanzu ndetse na Karugarama ugakomeza ukajya mu kagari ka Murama muri uyu murenge wa Nzige. Ariko cyane cyane hakaba babivugiraga yuko hari abanyeshuri bava muri utu tugari biga kuri groupe scolaire ya Kanzu, aho bahanyura ari benshi cyane cyane mu gitondo, ugasanga iyo imvura yaguye batabasha kujya ku ishuri cyangwa se bakagerayo banduye cyane kubera kunyura mu cyondo. Ahangaha hariho bavugaga yuko bagize amahirwe bakabona urujagi rwo gushyira muri uyu muhanda byarushaho kuba byiza, kubera yuko uyu muhanda waba ukomeye ndetse hifashishijwe n'uburyo bworoshye mu gihe bagombye gushyiraho laterite. Ishakiye Boniface, atuye turi mu murenge wa Mpanga, aho twanyarukiye mu kagari ka Mpanga muri Rurambi ya mbere, aho bivugwa ko umugoroba wo kuwa gatandatu mu masaha ashyira mu masaa 10 herera saa 11 haguye imvura idasanzwe ivanzemo n'umuyaga wasenyeye abaturage batandukanye. Hariho turi kumwe n'umukecuru dusanze inzu ye yasambutse, umuyaga wayitwaye yose. Aratangira twibwira amazina ye yombi, tubwire uko yitwa, tubwire uko byagenze, se niba yari ahari cyangwa atari ahari. Witwa Cecilia Mukabutsinda. Byagenze gute ko tureba inzu yawe isa nkaho itagisakaye? Nari nagiye gukora, bageze mu masaha 10 usanga inzu yawe ikintu naramuyemo dore byose natuzakira hano hirya. Ko tureba inzu yose yasambutse yagurutse, waraye hehe? Naraye nicaye hano hanze. Bashije kukugeraho se ko umugoroba inzu yawe ikimara kuguruka? Baje mu gitondo. Aho bahagereye se hari ikintu baba bagufashije? Bawubwiye se ko bagomba no kugucumbikishiriza? Ntabwo babimbwiye. Ko ndeba uri mu zabukuru, waba ufite ubushobozi bubasha kubona uburyo wacumbika cyangwa kubona waba? Ntabwo nahabona. Ni iyihe mibereho wumva ugiye kubamo ko ndeba aho wari uri hatagihari? None se nabaye. Niki wifuza ko inzego z'ubuyobozi zagufasha zishinzwe gukurikirana uburenganzira bw'ikiremwamuntu? Mwana bakirinze. Bakecuru bandi, hari undi mukecuru nawe tugezeho, aho dusanze inzu ye yose yahagurutse ndetse n'amabati yose yashwanyaguritse. Nk'uko bigaragara muri uru rugo rwe nta n'igikoni agira, wenda ngo avuge ngo niho yaba. Reka tumwakire kuri mikoro ya radiyo Izuba, atubwire amazina ye yombi, atubwire byagenze bite kugira ngo iyi nzu ye ibe itagisakaye yanayirimo. Nitwa Mukashikama Donatira. Ubwo twabonye imvura ikubye duhita tugiye mu nzu ubwo haza umuyaga mwinshi cyane. Tumaze kuhagera ubwo n'abana bahungiye hanze, mbura uko mbafata ngiye nkajugunya hirya no hirya. Ubwo inzu yose yahise itumbagira, yaguye mu mudugudu mu Rurambi ya kabiri. Nk'uko turimo tubibona, inzu urabona ko kuyisubiramo byo bitagishoboka, utanabona n'uko uyisana. Ese waba ufite ubushobozi bwo kuba wakubaka indi? Niki wumva inzego zishinzwe gufasha abaturage no kubungabunga uburenganzira bw'ikiremwamuntu bagufasha? Nabaho urabona mfite n'imfubyi zingahe ahangaha. Ubu twareye ku musozi uretse ko abantu baje kunyura ku musozi ngo bakancumbikira.
aho byamaze kubera bavuga ko byabaye mu masaha ya saa imwe aho ngaho hari hakiri kare. Nta nzego z'abayobozi zaba zakugezeho ngo babashe kuba bagushakira ahantu bagucumbikishiriza? abisi nabo baje bansanga hano ku muhanda bari kujya bari gupaka amarangamuntu bandika nomero z'amarangamuntu bahita bagenda. Waraye hehe ko ndeba nta hantu ufite handi waba waraye? uyu muturanyi niwe wancumbikiyeho hirya. Niwe wagucumbikiye? Ahangaha wabagamo wenyine cyangwa ufite abandi mubana? Ni abuzukuru banjye mbana n'amahoro. Nta mugabo? Nyuma y'uko tuvuganye n'aba bakecuru nk'uko birimo bigaragara muri uyu murenge wa Mpanga mu kagari ka Mpanga, habaye ibibazo by'ibiza. Ntabwo ariho gusa no mu murenge wa Nasho, mu kagari ka Cyambwe naho hasambutsemo inzu z'abaturage, ndetse aho umuyaga watwaye n'urusengero rwa Girize Pentecote rwa Rwinyange. Twaje kuvugana rero n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mpanga ku murongo wa telefoni, tumubaza ku kijyanye n'ibiza abaturage bahuye nabyo. Bwana Hakizamungu Adelite atubwira ko abizi, ko anabimenye, bakoze urutonde rw'abantu bahuye n'ibiza. Tumubajije umubare baba bamaze kubona, batubwira ko bagihuza amakuru, umubare utaramenyekana, ariko agira n'ubutumwa atambutsa, atubwira yuko abaturage bagomba kuba maso muri iki gihe cy'ibiza bitunguranye. Amazu yaba yasigaye atarahaguruka bakabasha kuzirika ibisenge bagasubira no mu byabashije kunyeganyega. Atubwira yuko rero abahuye n'ibiza badafite ahantu bagomba kongera kwihengeka, babacumbikishiriza muri bagenzi babo nk'uko babigishije, bakagenda babafasha kugira ngo babashe kubona aho baba. Hari n'amashuri Gisi, Kabuye nayo yabashije gusenyuka. Nabo bavuze ko abanyeshuri bagomba kwiranja bakareba uburyo babona ibindi byumba bagomba kwigiramo mu gihe hagiye gukurikiranwa ibyiciro byo gusanwa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nasho we twamuhamagaye tugira ngo tumenye amakuru yo mu murenge we, inshuro 3 ntiyabasha gufata telefone. Mu murenge wa Murama mu karere ka Kayonza kuri uyu wa gatanu habereye umuganda w'urubyiruko rwize amasomo ya Garize. Uyu muganda warugamije gufasha umubyeyi utishoboye, dore ko uru rubyiruko ruvuga ko rwamaze kwiga amasomo ya Garize bagafata icyemezo cyo kuza gufasha uno mubyeyi. Turi kumwe n'umubyeyi wakorewe uyu muganda. Bakoze neza cyane rwose, baje bambumbiye amatafari, bamumbye amatafari 100. Uyu munsi rwose wanshimishije cyane, byanejeje kuko ibintu bankoreye nabikoraga bikangura cyane. Murakoze. Amazina ni Tatumundo Obedi, nkaba ndi umwe mu rubyiruko rwarangije amashuri yisumbuye, nkaba narize n'amasomo ya Garizi, akaba ariyo mpamvu uyu munsi nanjye nari naje gutanga imbaraga zanjye kuri uyu mubyeyi. Ibi bintu twagiye tubibonamo inyungu nyinshi, twagiye twigamo amasomo agiye atandukanye. Nk'urugero natanga, twarakurikiyemo nk'amasomo y'indoto y'ubukungu burambye. Ni ibintu bishobora kudufasha mu buzima bwa buri munsi, ndetse urubyiruko rwinshi rwagiye ruba rwitabiriye ibintu, bamwe bakananirwa, ariko ababashije kubikomeza n'ubu turacyari kugenda dukora ibikorwa bigiye biteza imbere yaba ku ruhande rwacu ubukungu ndetse n'ibiteza imbere igihugu muri rusange. Mu by'ukuri iki gikorwa nk'urubyiruko twagiteguye tugendeye ku masomo twahawe na Garizi, bikaba ngombwa nyine ko dutanga umusanzu wacu nk'urubyiruko, tugatanga imbaraga zacu mu gushyigikira wenda abadafite imbaraga zo kuba nyine zo kuba bakuzuza ibikorwa, natwe tugatanga imbaraga zacu nk'urubyiruko. Ni iki wabwira urubyiruko rutari rwiga amasomo ya Garize, cyane ko tubona mu murenge wa Murama amasomo ya Garize arimo kugenda ahindura urubyiruko cyane? Ni iki wababwira? Ikintu nabwira urubyiruko rwo muri Murama wenda rutariga amasomo ya Garize, navuga ko bacitswe cyane, kuko Garize ni amasomo meza cyane adufasha mu buzima bwa buri munsi ndetse no gutegura ejo hazaza hawe.